ibintu nkoze. Hello guys, kongeye kubasuhuza abakunzi ba Shaka na Alexandre, tubifuriza amahoro y'Imana akomeze abane namwe, dushimira cyane abakoze subscribe, nshimira cyane abanifurije kurwara ubukira narakize. Mbese mwese Imana ibaha umugisha kandi ijye ibaha ibyo mukeneye byose, ijye ibuzuriza ibyifuzo byanyu, kandi imirimo yanyu y'amaboko Imana ijye iha umugisha. Ubu rero umugabo wanjye yatashye, ariko ako kanya ntabwo twicaranye muri kubibona namwe, ari mu cyumba nyine yari ari kuruhuka, ariko namwitegereje mbona inzara zarashokomboye zisigaye zingana nk'iz'ibisiga. Rero dore mfite kuponge, ngiye kumuhamagara hano aze nzimucire. Kandi nkomeza nshimira cyane n'abakoze subscribe n'abadusapotinga mwese, Nyagasani akomeza abahe umugisha. Sheri Shu, nambwire pe yose wowe nano kunganiriza Ese umuntu amaze kwiga ko abananiwe. ngwino nyine nkubwire nose uri kujyayo. Uranshaka hose? Ndagushaka. Kwereka Ngwino hano niho mushaka. ngiye kwihutira n'umuntu wahamagaye. Nose be nizere ko umeze neza, ariko Nta kibazo mfite. mu mutima wawe fresh. Ego Ufite serivisi? oya, ahubwo reka nkubaze, mperuka guca inzara ryari? Yose? Nose ko cyo utitaho cyangwa se mu mwanya kuko nawe kubizi kuko mbyuka mu gitondo niruka. erega uko ujya umenya ko intoki ari ibintu bikora ahantu henshi kandi abantu benshi baba bari kureba. Ngaho noneho ibibazo ufashe izo ntoki abantu nk'abayobozi urimo nibura nubwo zagenda zakuzeho neza ufite ariko bebe zirakuze nta mwanda urimo kamwe munagerageza nkagira isuku yo izo noze. mahana nzi ko cira do bakunzi bacu, nuko kamera nuko itari kwegera, nari ngiye kuzibereka ukuntu zidaciye. Ego ko mana jewe mba ndi bwoza umwana, mba ndi buterura umwana. Ego ku mana ubwo natunga inzara umwana, mba ndi bumwoze, ndi bumukorera amasuku yanyu. Si ubundi uzicisha ikira Ngo ponke bana ngo cire wimpinduka mucire inzara. Shamana yanjye mbega umugabo uraha ntabyo kwiyitaho, nkumve ngo nabibonye nanjye ubwanjye ngira ubwoba, ngira n'isoni. Nonese be nutitaho uraje umbwira ngo nzimazeho. Oya ni akaryo ndabona ngaragara hariya umugabo mwiza, abantu batazaguseka bakagira ngo umugore wawe nakwitaho, ahubwo wowe witambitse. Pole ibintu nkoze bibaho. uyishyize ku kaguru se barimo mu buryo gutera intebe bakayitereka ku kirenge kwicara. Pole nyine ishusho amano yarayaciye bakunzi bacu, yarayaciye pe. Yose ishishutseho tu. Yes. Ntusu. Ibintu nkoze ntabwo ari wowe kuye. Umuntu atera intebe akayiterekaho kugura kwicara we. Aha. Yasibaye mwa. Pole nyine hangana. Inzara zinteye umwaka nyine kudaca inzara. Ubwo ni z'amaguru wasanga zakuze. Nasundi wowe yiteretseho gute? Nese sura uko nari nicaye ku mpise mpindura intebe nyikaraga nyine ngo yayitambe kuko shusho wirira nawe kirenge ukize ku kirenge mita nicara. Aho ari umunyadukora. ubundi umugore arinda kuko uraje ngo ni umwandagire
umugore arinda avuga koko uri kuzica neza ndavuga ngo sinca inzara ubundi rega abagabo natwe tuba twirukanka ntabyo kwiyitaho mugomba kutwitaho uzi umunsi uzabona nsohotse mu nzu nambaye umupira ikora neza hejuru ibyo birumvikana ariko reka mubwire ikintu cyerekeye inzara undi inzara bavuga ko ari umwanda urumva inzara ni umwanda inzara zibika ibintu byinshi ariko gusa nabyo ni ibiki najyamo imyanda nuko nyine zidasa nabi ariko urabizi inzara nawe zibika imyanda nyinshi ukuntu nanga inzara ako buriya kera nikazafatwa nanjye nzaza nziteraho ushaka kudasinebe ego nawe wangira ngo urashyizemo kamwe umugore yarashyizemo kamwe koko nigute wirisha intebe ntabwo gucira neza se kugeza hirya ntabwo uza ngo wigire imbere imbere urajya kujya igira hepfo guys ubu rero nagira ngo mubereke bakubona ntabwo ari byo bakoze turebe ntabwo ari byo guys mumubone wa muntu we ntabwo nagusesereza kwinjiramo ni akara ko ku ruhande kaba gashaka kazamuka abe ntabwo two nigize gushiraho inzara rimwe uzicira nde n'amasaro ninde n'amasaro uzicira abagabo ko nzi guca inzara we kera se nyine umukobwa igihe umugabo yaza agahita amuca inzara yewega biragoranye Cecile iwacu ukamujyana harya agiye koga ingobe kagira igiye kumpamagaye rimwe na rimwe hano kurara induru yawe wiyunguje ukavuza induru abandi bahita babigenza bakiza aya ntabyo kuba mu ntayira uretse ariko Ben uringaniza urenganiza ibiki ariko ziziringaniza tuzakure neza kure neza se nzaziteka fata nagize no ugiye kumbaga kuko kano wagaye ibirasa matress biswi akira biswi ifite chocolate uyirangariremo nongera gusakuza sibyo kujya bagora uko bashaka kugira ngo areke gusakuza nyine ese hano warangije ntabwo kari karako ntabwo karako kunumva umfura umubiri nasishobora no gukora utuntu twiza se ubu bibazo iyo umukiriya aguha akazi akaguhamagara akazi ko kumushima akaguhamagara yareba ku nzara agatavuga ati yo ahita agushyira muri ba bandi kandi bitari bikwiye rero rukamubwira sibyo ujye wiyitaho kuko nanjye urabizi reka bampeka ariko intebe iranyemeje shobora so wabaye cyane we yesu dona hano yantuye siko ni hatatu be ntihagere wagira ngo umugana wawe nanyweye maze umuntu afata intebe akayiterekaho umugabo wanjye yababaye intebe iramwishe intebe maye mama da niteretseho ikirenge ndicara ariko umugana nawe kuzirikwa guca inzara ryari umva zingana nk'iz'ibisiga inzara ziri hano ibisiga se arabizi ahubwo inkoko mbeburazo inzara z'inkoko ariko se uraca urwara urutoki urufatiye aha
bebe urazi inzara z'inkoko urwara rufata akabi inzara z'inkoko urumva ziba ari inzara ndende buba ari burebure bukomeye kubi ntabwo nakubona ariko ugiye hejuru ho ubona ko uri kumanura mu kuzimu hejuru ukureho inyamasha wo mugufi uko umanukamo hasi ariko urakontoranya ubundi kandi njye wakubwiye ngo uze muce inzara uzabyibuka umva abasore nyine barajaga ahita umubwira ati turabikora icyo cyatanwa kirya umuca inzara bitagenda bishimye no gupfura hejuru ubundi rega bebe guca inzara ntabwo avuga ngo ni ukuzafomira reka ni ukugukiza umwanda ubundi zikazakura zaba se ko ari ibikura ko ari ibimera ko numva nta magambo ufite aha kose kunterera abantu nyine nshobora gusenca inzara ariko mbese byari bikwiye koko uzi ko wari ufite inzara ndende nanjye ubwanjye wandushaga ahubwo ndibaza akazi ukora ko zitavunika kuko njyewe inzara zanjye zivuna njyewe zanjye zirivuna maze nduma ariho ntunongere usigire indi urabona wowe ukunda kuzirira tamfiniye uzashara uzi ko njyewe inzara zanjye urumva zirivuna hari igihe mba ndi nko gukoropa nkumva urwara ruravunitse nkibaza nkawe zijya kungana gutya guys mukore subscribe mukore share na comment ku biganiro byacu muduteze imbere Imana izabaha umugisha ni nawo tubasabira umugabo wanjye wamuteje abantu yabuze n'amagambo sinababwira shobora basi wabwiye ko n'abakunda naje kubakubona urakaye waberetse wenda ko byaje ko byarangiriye hariya ko ubu ngubu umeze neza abona ndakaye ariko wari ubabaye sibyo guca uri gupfura bebe wababwiye ko umeze neza yarakaye akira ntabwo narakaye rero babwire ko umeze neza kare kamanze and feelings care utazi feeling ako Eso es un buen feeling inzara kuva rero mvi rero mva ko neza abantu nabeshye bebe nta kindi gihe nigeze kugucira inzara cyangwa ntabwo ubyibuka koko mbese ubizi neza yuko guca nyine ari kera ariko naraziciye 2023 naguciye inzara bakure mukunda abagabo banyu mujye mubitaho kuko utamwitaye usha azaguteza abantu mama Teresi yazaguteza abantu akajya kuganira n'umubosi yabona inzara tubifurije weekend nziza abantu mwese ugasanga ahise amwimakaza kandi n'abantu bafite amafaranga yabo basohotse tubifurije kuryoherwa ariko no munsi ni weekend natwe weekend turira mu rugo natwe Imana igiduha umugisha n'abandi bahiririye mu rugo nkatwe ihangana igihe kizagera natwe tujye dusohoka tubyine ndi hari abantu biba bimeze nk'ihame basohoka muri weekend kuwa gatanu weekend yatangiye abakozi ako bengo siko weekend bitangira mu kuwa kane we ariko numva kuwa gatanu kuwa gatanu ntabwo abakozi bajya gukora ariko kuwa gatanu nimugoroba kuwa gatandatu barabadakora mu cyumweru icyo gihe rero ubwo ufite ikofi ahita asohoka
akagenda akarya akajya ku kaburusheti, akarya ku mafaranga ye ku gafi, cyakoze ubwo buzima ni sawa, atembera, ubundi ku cyumweru akaruhuka, kuwa mbere akajya mu kazi. ubwo buzima ni sawa. Ariko natwe ni sawa, natwe tuburira mu ariko nyine natwe ntacyo twashinja Imana. kizagira natwe muri weekend natwe tujye tumenya ko yabaye, ko hari igihe tutamenya ko ari na weekend. Oya ntacyo twashinja Imana, ni ukuri Imana yakoze ibikomeye, niyo mpamvu natwe twishimye. rero uzamugane weekend nziza, muryoherwe, mwenjoyinge na famiye n'imiryango n'abakunzi banyu. natwe bashyize ku cyango do bebe sinkorera akantu keza. urakoze bi, urakoze nakabizo ku gahanga. hano se ndahari wambaye bizo ku munwa. Ndi gusomana n'abantu bareba shabu. umugabo wanjye se umugabo wanjye guys. rero ndamushimiye cyane rero madamu kuba aba yantekerejeho, ariko umva ino ni hatari kuba bantekerejeho rero inzara byose nanyuze ko ntabwo najyaga nanabireba sinabyitaga. Imana iba umugisha. wavaga mu rugo ugenda nta kintu witaye. nkoreye surprise. none surprise kanange ngo hakarusha. hano hari akaneke shakahiye. yego nanjye dore ngaramembye we. bebe uramembye nguhembesha ngo aka kabuto karuta izo nariye. ese bebe wamaye neza. umugabo uraho. guys turabakunda. yego ese bebe baze kunteresha ndabyihoreye. amaze hari ikindi se burya si washaka kunshyira ku karubanda nyine ko inzara ntazica, ubu ntunteze ba bandi bantukaga arampitana none. oya bariya nabasengeye ntabwo bazongera. guys turabakunda. umuntu wese ureba ikiganiro cyacu wese aho uri ndagukunda, famiye yanjye iragukunda, umwana wacu aragukunda. mbese twa vraiment merci beaucoup. icyo kirimo ni iki? muramuke ndikaze nigenda. icyo kirimo ni iki se baby? sobanurira nyine ngaho utabizi. ntumbeshye ngo warize se ngufashe. ese ntuzubyiye ute wowe? ngufashira ese urabasezeye nyenzi aho kumwicura yuha. njye ntabwo nakwica inyenzi ndayizitinya, ntabwo nabishobora. guys uretse kugenda njye ngwaye keya none ikiganiro ni njyewe gitangiye ukinayemo. ngiye kuruhuka. umva maza mbwira mfite ibitotsi. umva shere mbwira urazi I love you. bebe wapi? ndabizi nyine vuga uri muri umwe nk'inka. reka nigende. I love you Swada ndabizi. Swada ndabizi. ndabizi nyine ku nkunda n'uzojya ngo. none se mfa nyine wongera ikintu. Ntareka njye kugira amazi. Tutsibiranye. Mwese nyine ndaje njye kugupfumbata. umva se shere. Indwara wavuyeho. oya ntatse mwiki rumeze nk'ibati. waruciye. nta n'urugo rumeze nk'ibati. umva se shere. nyine. njye na Tracy turagukunda. asebe wambwiye mu kinyarwanda. ndabizi ko munkunda kandi njye ndabakunda rwose. ndabakunda. Imana ijye ibamugisha, ibahe guhirwa, ibahe kuzana amatama, iduhe n'inshuti n'abavandimwe. tuza mama na Melissa ni inshuti yacu, ni famiye yacu.
nyine afite abana bafite amazina abiri njyewe nkunda bafite amazina abiri njyewe nkunda kuvuga Elisa nyine mfashe akaboko rero mama Elisa ndagukunda na Tracy urabizi aragukunda na papa Tracy goodbye twese turagukunda goodbye ngiye gusinzira umva maze umbwira hari umuhungu wakubwiye ngo uw'Ikarongi ngo tuye tumusuhuza ako nabonye nimba narabonye ari umuhungu nimba narabonye ni Jay nimba ari JP JP turagushuje cyane big up umusaza turwanisha akazi wina mu kiganiro ntabwo utahe musoza JP nimba ari JP gusa wihangane nimba iryo zina atari ntabwo nzibuka neza nakuzatubwira ubundi amazina aho nibuka Ikarongi JP ni benshi aradukunda cyane yaravuze ngo azanadusura aho uri nawe ndagusuhuje uzaze dukorane ikiganiro tukwakire ikaze n'undi mukunzi wacu washaka kutugeraho karibu is very easy uw'Ikarongi reka muhe izina rya JP sinzi nimba ariko yitwa JP nyine ntabwo mbyibuka ariko ni Ikarongi icyo cyo nyihagazeho wamfunze rero ndagusuhuje uduha message zitumotiva message zawe ni nziza na message negative twari twabona base nukuri turagukunda nawe aho uri wubahwe kandi nongeye nshimira abarundi mutwereka umutima w'urukundo Imana ikomeza ibane namwe igikomeza ihe imirimo y'amaboko yanyu umugisha n'umugabo wanjye yananiye ari gushaka kugenda ariko mwese abadiaspora mwese muri mu bigo bitandukanye turabasuhuje kandi turabakunda ifamiye yanyu ntoya mbe wajyure